Ngayo nguko, tugiye kuja kuri Stade Amahoro, aho ikipe ya Rayon Sport igiye kwakiramo ikipe ya APR FC. Ese ni uwuhe mwuka uri kuri Stade Amahoro cyangwa se mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport na APR? Mutege amatwi mwiyumvire uko umwuka ku kibuga byifashe no mu mihanda cyangwa se mu gihugu cyose, aho bateze bategereje ino derby y'amahoro mu Rwanda. Ngayo nguko, uwo mwuka murimo kubona cyangwa se iyo video murimo kureba ni video y'abafana ba Rayon, uko bari muri vibes za weekend. Reka turebe no ku ruhande rwa APR. Ngayo nguko, nuko nguko abafana n'abakunzi ba Rayon Sport cyangwa se abakunzi ba APR FC n'abafana bazo bizo ekipe byifashe kuri Stade Amahoro. Hirya no hino mu gihugu abenshi bakurikiye ino match ya derby ihuza Rayon Sport n'ikipe ya APR FC. Barimo kuvuga ngo APR FC niyo ifite amahirwe menshi, 52%. Ati ni ibya APR FC. Mukore subscribe ni.